Izo video ntago mpakana ko nari nzifite. Ariko se ya mpano, tugarutse gatoya, ufite impano irenze imwe? Icy'ingenzi ni uko nawe iyo mpano ugifite. Biriya bintu kwari ugutwika, byari agatwiko cyangwa byari isebanya no gushaka guharabika? Nagiye kubona mbona ndi kumwe na Papa Cyangwe, screenshot z'amavideo ngo nambaye ubusa bazohereje Papa Cyangwe. Umuntu izi video, umuntu wagiraga access muri telefone yanjye ni Pazo. Nibwo namwe nahise mbona live icicikanye, ndavuga ati: "Si izi video?" Amakuru avuga ko se Pazo yashaka kurya umugore wawe, byo byaba bifitanye isano n'ukuri? Niba mwarabanye mu Kavumu i Nyamirambo, kuki wageze i Kanombe ukamutumura mu nzu? Ka byari agatwiko cyangwa byari isebanya no gushaka guharabika? Urumva, njye na Pazo twarakoranaga kandi Ndabizi. tunabana. Noneho ariko nza kugira igitekerezo, ndamubwira ati: "Rero Pazo, ndifuza yuko twatangira gukorana, ariko nawe wibera mu mvumo yawe kugira ngo ukontorore ibintu byawe neza, nanjye nkontorore ibintu byanjye neza kurushaho." Ndicara, ariko ndavuga ati: "Kuhita mbikora gutya nubu ntago nabikora gutya." Ngenda mwicaza nyine, turaganira, ndamubwira ati: "Rero ngiye gushakira 500,000, 500,000 bitari ku mafaranga twavuganaga nyine." Ndangije ndamubwira ati: "Ariko muri ibyo 500,000 ngenda banguhaye 300,000, noneho ibiraka bibiri dufite imbere nzakuramo 200 nyaguhe." Yego, ariko mbise nanjye nsure bikunde mpumeke. Mbone numva njyewe nifitiye famille, suzi ko se mfite umuryango, I know. mfitiye umugore. Noneho ndamubwira, arambwira ati: "Hoya hoya, ntabwo nagenda utayampaye, ngo ugomba kuba kwanza ndava hano yampaye." Ngaho.